Salam, nizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, nitwa Pamela Charles, nkaba nshyiraho recipes cyangwa se uburyo butandukanye bw'imitekere. Uyu munsi rero tugiye gukorera hamwe salade ebyiri zagufasha nawe, ko jyewe zaramfashije pe, zaramfashije kuba nagabanya ibiro. Ni ukuvuga ngo hari abantu byo bari kurwana no kuba bagabanya ibiro, cyangwa se yego kuba bagabanya ibiro, hanyuma ugasanga umuntu ari kwibaza: se nakoresha iki? Niba ari ukurya narya iki? Niba ari ukunywa nanywa iki? Kugira ngo byibuze mbe nagera kuri taille nifuza, cyangwa se mbe nangana uko mbyifuza. Rero uno munsi ngiye kuba nabereka salade ebyiri zamfashije pe, zaramfashije. Ndaza no kubabwira uburyo nazikoresheje. Rero burya buri kintu cyose umuntu akoresha biterwa n'uburyo uri kugikoreshamo n'igihe ugikoreshereje. Ubwo rero salade njyewe uno munsi ngiye kubategurira, salade ya mbere tujye gutegura ni salade ya concombre n'ibitunguru, harimo n'inyanya na karoti. Iyi salade irakora, ikora umuti niba ushaka kugabanya ibiro pe. Nizere ko nta kantu na kamwe kari buze kugucika. Ubwo rero ntangiye n'ubundi nkata ibitunguru. Ibitunguru bikata muri shape ushaka, niba ukunda shape ya gutya ya karokaro, cyangwa se iyo ya box gutyo, urakata nyine uko ubishaka, nta kibazo. Noneho ibitunguru namaze kubikata, mpita nshyiramo umunyu, nsa nkaho ndi kubikanda kugira ngo ngabanye ubukana bwabyo. Murabizi ko ibitunguru biba bikaze. Ubwo rero mbanje kubikanda kugira ngo bigabanye ubukana. Noneho nyuma yaho ndahita nshyiramo amazi kugira ngo bwa bukana bugabanuke. Kimwe n'uko uba udashaka kuba wenda wabyoza cyangwa se kuba wabikanda, ubwo urumva ubisiga umunyu ho gatoya, ubundi ukaba wabishyira ku ruhande. Usiga, urumva icyo gihe usiga umunyu muke. Niba ibitunguru bidakaze cyangwa se ubikunda bikaze, ubisiga umunyu, ubundi ukabipfundikira ku ruhande, ntushyiraho amazi, ntunabikande. Ubwo urumva icyo gihe uba ushaka kubirya nyine bigifite wa mwimerere w'ibitunguru nyine wabyo. Gusa biterwa n'umuntu nyine ubikunda gutyo, ariko akenshi ibitunguru biba bikaze. Ubwo urumva mba mpise nshyiraho amazi, ntegereje ko biza kuba byamera neza, mu gihe ndi kuba nakora na concombre. Concombre rero ngewe nkunda kuyihata. Abantu bakunda kuyikoresha batayihase nabyo nta kibazo. Abantu rero muri mu rugendo rwo kuba mwagabanya ibiro, cyangwa se mwifuza kuba mwagabanya ibiro, ntimucike intege, kuko iyo wiyemeje uvuga ati: "Ngewe ndashaka kugabanya bino biro," niba wenda urugero ufite nk'ibiro nka 80, uvuga ati: "Ndashaka kwibona byibuze mfite ibiro 70," ntabwo uzabyuka umunsi umwe uvuga ati: "Ibyo bintu birabaye." Bisaba kwihangana no guhozaho nyine uburyo nyine buri gukoresha bwo kuba wabigabanya. Icya mbere cyo ni ukuba wanywa amazi menshi. Njye ndi kubabwira nyine bitewe n'ibyamfashije. Amazi menshi arafasha, kuko urumva iyo unywa amazi menshi n'ibyo kurya urabigabanya. Niba waryaga wenda nk'ama louche abiri, icyo gihe usigara uri kurya louche imwe. Urumva ikindi, amazi ya mu gitondo cyane cyane, ukabyuka mu gitondo, ebana ukibyuka nyine ukihangana ukanywa amazi menshi pe, byibuze ukaba wanywa nka litiro. Ubwo ubashije kuba warenza litiro nta kibazo, ariko ukanywa nka litiro y'amazi y'akazuyaze, aba ari meza cyane ayo mazi mu gitondo. Ku bantu bakunda gukora gombo, waziraje mu mazi ukabyuka mu gitondo uri kuzinywa, nabyo birafasha cyane. Cyangwa se amazi warajemo concombre nayo arafasha cyane. Urumva nyine ni amazi, ibyo ari byo byose ni amazi ubyuka uri kunywa mu gitondo utitaye ku byo washyizemo. Ubwo urumva rero concombre nanjye maze kuzikata gutyo, ubwo nakuyemo inuza, nakuyemo izo mbuto ziba zirimo imbere kugira ngo bibe byambera byiza kurushaho. Urumva biterwa n'ukuntu wowe ukunda kuzikora, nta kibazo nubwo wakata harimo imbuto, nta kibazo. Ubwo tugeze kuri poivron. Poivron ni burya nayo ni nziza, ituma salade yawe iryoha. Ku bantu rero badakunda poivron nta kibazo, nayo wayireka, ushobora kuba wakoresha ibindi. Poivron nyine niyo iryoshya nyine gusa, salade yawe ikaba yagaragara neza, ikindi ikaryoha. Yego, ubwo rero ku bantu bifuza ibintu byo kunywa byatuma nyine nanone bagira gute, bagabanya ibyo biro, cyangwa se bibafasha muri urwo rugendo rwo kugabanya ibiro, hari jus mperutse gushyiraho. Hari nako mwihangane, hari video ya jus mperutse gushyira kuri channel ejo bundi, niyo nabanje mbere yuko nshyiraho ino video. Ubwo urumva ubaye uri kureba ino video, wareba nyine, wasura channel yanjye ukaba wareba izo jus nashyizeho, jus z'ubwoko butatu. Ndabasaba rero ko mwakora subscribe abatarayikora, abayikoze mwese Imana ikomeze ibahe ibyiza, Imana ikomeze ibahe imigisha. Nawe ugejeje kuri uno munota ukiri kureba ino video, Imana ikomeze iguhe ibyiza mwebwe n'abanyu. Hanyuma tugeze aho dukoranye n'ubundi inyanya. Inyanya turabanza tugakuramo imbuto, kuko urumva imbuto, ukase inyanya harimo imbuto, hari ukuntu salade iba itameze neza. Dukuramo imbuto kugira ngo salade yacu ibe imeze neza nyine, itari kujejeta cyane nyine, ibe nyine imeze neza muri make. Sindi kubona ijambo ryiza nakoresha kugira ngo mbisobanure, ariko ibyiza ni ugukuramo imbuto. Hanyuma kuri karoti, karoti rero turazikata udupande duto cyane. Ntabwo twazikata nyine muri noza mu ngano cyangwa se muri size y'ibitunguru n'inyanya, kugira ngo tutaza kumva ziri gukocagurika cyane. Muri make, ubaye ushaka gukata karoti muri shape ingana nk'iriya ya noza y'ibitunguru cyangwa se inyanya, ubwo urumva ukata muri iyo shape, ubundi ukaba wazitogosa nk'iminota nk'ibiri, iminota 2 ubwo si myinshi, iminota nk'ibiri cyakora, ku buryo nyine uba wumva ko zisa nkaho zoroshyemo, ubundi ukaba wazivanga. Ubaye utashaka ibyo bintu byo kuvuga turajya gutogosa, ukata duto duto ku buryo utaza kumva nyine, kuko urumva uri kurya salade ukabona karoti ingana n'igitunguru, urumva kujya kubihekenya ntabwo biba biri kujyana mu kanwa. Ni ukuvuga ngo ntabwo binogera icyarimwe. Urumva karoti iba ifite ibikomeye, niyo mpamvu dukata karoti duto duto. Ubwo rero byose namaze kubitegura. Ibitunguru nabyo byari biri mu mazi, namaze kubikura mu mazi, ndabikamura neza. Ubwo ngiye kuba navanga ibintu byose nakase. Murabona ko biri gusa neza kandi ntabwo bigoye: kokombure imwe, urunyanya rumwe, igitunguru kimwe na karoti imwe nakase gutyo duto duto. Urumva ko nta kintu kigoye kirimo aho ngaho. Kimwe n'uko ushobora kuba wenda waba nta kintu harimo kimwe aho ngaho udafite, nta kibazo. Icya mbere cyo ni uko uba nyine uba wagerageje kuba wakora salade. Gusa ino salade irakora vraiment. Ikindi cyiza cy'iyi salade, ubwo nshyizeho black pepper n'umunyu, yego. Ikindi cyiza cy'iyi salade, irahaza. Yego, mushobora kuba wenda hari abantu bashobora kuba babyumva bakumva ko wenda ndi gukabya. Ntabwo ari ugukabya, cyangwa se ntabwo ari ukuvuga ngo ati ndi kubabeshya, kuko urumva wakoze salade nyine nyinshi, uvuga ati ngiye kuba nayirya. Urumva ugiye kurya salade yonyine ingana gutya, iraguhaza vraiment. Ahubwo wenda ishobora kuba yagusonzesha kare bitewe n'iki, na ya ndimu uba washyizemo. Yego, ubwo urumva rero salade yarangiye. Ubwo tugiye kuba twakora salade ya kabiri. Salade ya kabiri rero tugiye gukora shape imeze gutyo, tube ari tureture gutyo. Urumva ntabwo twakora shape zimwe, reka dukore indi shape ya tureture. Ubwo urumva mfashe karoti imwe, mfate n'ibitunguru bibiri, ko nashakagaho ko nakora ibitunguru byinshi. Wenda ndakata ibitunguru bibiri, nabyo mbikate muri ya shape n'ubundi ya karoti. Urumva karoti yakasemo tureture, n'ubwo urumva n'ibitunguru ndakata tureture ariko duto, tube tunanutse nyine, tube ari udutunguru tunanutse. Iyi salade, niba ukunda gukata salade gutya pe, wumve ko buriya salade iryoshye. Ino salade nayo iraryoha cyane ikase gutya, ibisa nayo ibisa neza. Urumva nyine nyuma yo kuba namara gukata, mpise nshyiramo n'ubundi umunyu. Umunyu wo ushyiramo mwinshi mwinshi, sinzi ukuntu abivuga, ni nko wenda urugero nk'aho ngaho nashyizemo akayiko kamwe k'icyayi. Ni uko nagerageje kwihutisha kugira ngo ntaza kuba narambirana cyane, ubundi nkaba nabikanda kugira ngo ngabanye bwa bumara bw'ibitunguru. Yego, murabona ko ubwo ngo bimeze neza, hasigaye no kuba twabyoza. Ubwo tumaze kubyoza tuba tubikamura neza, ubundi tube twavangamo n'ibindi twateguye. Ibindi twateguye nta bindi, ni nuza, ni poivron. Poivron nayo nkase tureture nk'uko nakase ibitunguru na karoti n'inyanya, nazo nkase tureture gutyo. Hanyuma mpite mvangamo na za karoti nakase ku ruhande. Dore salade yacu ya kabiri irabonetse, ahasigaye no gushyiramo indimu. Ubaye ukunda urusenda warukatiramo, cyangwa se ufite rwa rwanuza rw'amavuta wasukamo dukeya, ushaka black pepper nayo washyiramo duke, biterwa n'uko ubikunda. Ubwo rero salade zacu uko ari ebyiri zabonetse, zimeze neza, muzigerageze. Ikindi ntaribagirwa, izi salade biba byiza kuzikoresha nijoro, ni ukuvuga ngo nibyo byo kurya byawe bya nijoro. Niba ushaka kunanuka, izi salade zikoreshe nijoro, bibe ari byo byo kurya byawe mu gihe urwaye igifu. Ube wakoresha iki? Ube wakoresha amata, ariko wamaze kurya zino salade. Niba wenda waziriye, nyuma y'amasaha 2 fata amata kugira ngo wenda igifu kitazakubabaza kubera ino ndimu. Uko rero niko nakoresheje ino salade kandi yaramfashije, nawe yagufasha. Mwakoze rero cyane kubana nanjye intambwe ku yindi. Imana ibahe ibyiza mwebwe n'abanyu. Salamu.